Hey, hey, beautiful people, what's poppin'? Is it like mumeze neza cyane muri giye tandukanye bakaza no kuri the focus. Iwa wadusobanuye cyo fariko tumeze fresh. Gusa nyamuneka mbere yuko dutangira bikakunganira kuri like na share. Hanyuma twirire show. Filime yacu itangira muri Mu Young High School aho batwereka Simin, umukobwa wahoze ari champion, Mwitera na Makofi ubahakaze ku mwanya w'umusimbura w'umwarimu budahari. Iki kigo rero nubwo cyo kigaragara nkari ikigo gituje kimeze fresh ariko kano kanya cyo kiri gukontrolwa n'itsinda ry'ibyana binyuzura by'ibinyamahane byatari biba bikunda kunyuzura ingeri zose mu rwego rwo kwishimisha. Gusa kuri Simini we icyo bashaka aba ari ukujetira umwanya w'umwarimu wa burundangana bakagafata nk'abandi bana murabizi ko kano kanya umwarimu ari uyoboye. Nyuma rero igihe yari ari muri toilette yumvise bagenzi b'abarimu babiri b'abakobwa bari kuganira kundi mwarimu ngo abashe asimbura nawe wari umusimbura byaje kurangira yiyahuye ngo kubira ukuntu yakundaga kunyuzurwa na bya byana. Nyuma rero Simi amaze gusohoka muri toilette nibwo yahuye na Lee Jae Kyung umwe muri babarimu nyine bari kuganira wahise unamwereka video ya bya byana birimo binyuzura bizengereza umuntu w'umukecuru. Simi nabirebye neza kwizera amaso ye biranga ari kuvuga ati ni gute ibyana nk'ibi bitinye ku muntu w'umukecuru. Ariko muri iyo video yahise abonamo umuyobozi wa bya byana Hasu Kang, umwana mubi cyane ukunda kunyuzura no gusebya abanyeshuri n'abarimu bose nta n'umwe caguye. Hanyuma uyu mwarimu rero DJ Kang abwira Simin ibintu byinshi uyu mwana aba yaragiye akora hashi ndetse anamugira inama yo kutazigera yivanga igihe yasanga bino byana ari umuntu bikunyuzura cyangwa undi muntu biri kubangamira. Iyi nama rero Simin yayifashe hanyuma nyuma aza kwigira muri gym Mwitera na Makofi yahoze ari ya papa we aho yagezeyo atangira gutakira mugenzi we ibintu bibi byinshi yasanze mu kazi. Uwo Kwanjun rero uba ari n'umupolisi akaba ari inshuti na Simini arabyumva. Uko ikigaragara cyo Simini aberirwa yigira nk'aho ari umuntu utitaye ku bantu ariko mu by'ukuri ntabwo babasha kwihanganira kubona ibintu by'amafuti biri kubera imbere ye. Ingeso abasangiye na papa we witabye Imana aba niriferaho byatari. Umusukurikiyeho rero nyuma yo kugira umunsi mwiza muri class ari kwigisha Simin ari gusohoka mu kigo yize gutya abona bya byana n'ubundi birimo Hasu Kang bari kubangamira banyuzura undi munyeshuri witwa Gojin Hyung. Akibona rero yahise yitsimba ku ruhande kugira ngo batanamubona ariko aho kanya atatangira kwibuka ibyo wa mwarimu yamugiriyemo inama amubwira kutazivanga mu bintu byo kunyuzura ngo ashake kujya gukiza. Ariko aho yari n'ubundi mu ibanga akomeza gucunga aho yabonye cyane ngo ni Hasu Kang gikubita umugeri w'agatuza Hyung cyane amushyize urunugu rushashe rw'umukara ku mutwe ku buryo atabasha no kubona ahantu ari. Akibona rero Simin umujinya waramwije ahita yemeza kuza gutabara ariko niza muri ako kanya yahise ahagarikwa n'undi munyeshuri witwa Pyongjin uhita umurabura yuko umuryango wa Hasu Kang ngo usanga ukorana na polisi yinahanditse ngo ukaba usanzwe unatera inkunga kino kigo ariyo mpamvu cyane cyashyigize ntakoreka nta muntu umwe wemerewe kugihana. Ariko Simin neza byamunaniye kwihangana igihe yabonye cya Hasu Kang kigiye gukubita Pyongjin undi mugeri mubi cyane ku nshuro ya kabiri. Aho yiyuze cyane yahise abyivangamo araza akubita cya Hasu Kang ku kaguru. Ibintu byaje kurangira bitunguye abandi banyeshuri bose ariko Simin ubuze ubwenge yahise yigira nk'umuntu nyine bagonganye wari kwigendera. Aho yahise atangira gutonganya abo banyeshuri bose ababwira ati mujye muva muri iyo mikino y'ibugugi ndetse ahita akura rwa rushije rw'umukara bari bashyize kuri wa mwana ndetse ahita abategeka ngo bava ngaho bose basubire muri klasi. Gusa mbere yuko agenda aranza yisegura kuri cya Hasu Kang na ya gengeye. Nubwo byaje kurangira Hasu Kang yari yivuganye umwe muri bagenzi be amuniga nyuma yuko yari yumvise avuga yuko ngo uyu Hasu Kang ari we warateje urupfu rwa wa mwarimu wo muri kino kigo uherutse kwitaba Imana. Mu ijoro ry'uwo munsi rero Jin Yang wari wasabye gukuru uwo munsi yahagaze hejuru ku gasongero ka etaje ashaka kwiyahura ariko biranga nyuma yuko ikote rihanutse akareba ukuntu ari harehare. Aho nyuma yahise ajya kwitoza akubita punching bag kugeza neza kentusi zose zitobotse zikaba amaraso. Ariko kuvuga ati mbafashe. Umunsi ukurikiyeho ku ishuri rero yaciye kuri Simin ariko nyuma aza kugaruka n'ubundi bajya kuvugana mu kindi cyumba aho wa mwana ukunda kunyuzurwa. Simin yamugiye inama yuko yajya kurega ku muyobozi w'ikigo ariko Jin Yang ahita abwira umwarimu yuko abantu bose babizi yuko Hasu Kang abangamira abantu ariko nta muntu umwe watinyuka kumuhana kubera yuko aba afitanye connection na polisi n'ubuyobozi bw'ikigo. Ahagije uno mwana ahubwo n'amarira mu maso yakufasha uyu Simin ariko umutakira yuko ikindi gihe yagiye kumurega kuri polisi ngo byaje kurangira ahubwo ari ukubiswe byatari. Simin rero yahise agiye inama uno mwana yo guhindura ikigo akigira ku kindi ariko Jin Yang ntabwo abashaka kuva mu ishuri ngo ni ukubera ko bamubangamiye cyangwa bamunyuzura.
akije bari kuganira inshuti za Hasukeng byagaragaye ziri gufata amafoto y'ahantu bari bicaye mu ibanga rikomeye. Kuri uwo munsi ari mu rugo rero, Simin yatangiye kwivugisha ari kwibaza ikintu agiye gukora kuri la situation yo ku ishuri. Hanyuma mu gitondo yagiye gusura ya genge aho yari iri kunywera ibitabi, kwanza ahita basaba kuzima ibyo bisigara aho bari kunywa, hanyuma ahita yegera cya Hasukeng aho yahise agisaba ngo gushaka uburyo cyashaka umuntu kiganiriza kuri ya toroma ibituma gikunda kunyuzura abantu, ariko akibikibwira aho kandi akigira umujinya aho cyahise kizana ingumi kimushyira mu maso ariko nticyayimugezaho neza. Kimaze kwisubiraho rero kitamukubise cyahise kimwegera kimusaba kuva aho ngaho ariko kibanza kimukubita umwotsi w'isigara. Nyuma kuri uwo munsi rero buri umwe ku ishuri yakira notification kuri telefone ya raporo iba yoherejwe muri Minisiteri y'Uburezi, ndetse muri iyo raporo baba bari kugaragaza ihohoterwa rikorerwa muri kino kigo kandi ngo rikozwe n'umuntu umwe wenyine. Ariko neza muri ako kanya ni nabwo mama wa Hasugenge yahise agera ngaho ku ishuri ari mu modoka ye, ndetse abanyeshuri bose bahita bijyana kugira ngo bamenye icyo kiri kujya mbere, aho wa mugore yahise agenda yinjira aho abarimu baba bakunda kuba bari. Uyu mudamu wazanye n'umunyamategeko we rero batangiye gukanga abantu barimu bari kubabwira ati mutubwire umuntu watanze ya raporo. JK Young rero yashatse kuburana n'abamuhamba ariko biza gutuma ubwo mama wa Hasugenge arakara ahita anamwirukanira aho ngaho imbere y'abantu bose bari kubireba. Arangije yahise akomeza n'akanga cyane JK Young amusunika ansunika, arangije ahita anabwira directrice amuvugiriza induru amubwira ati dore unshakire umuntu watanze ya raporo. Siminera ahangaha yahise yemera icyaha yuko iyo raporo ariwe wayitanze, ariko ahita yinginga mama wa Hasugenge apfukamye kugira ngo ntamwirukane. Ariko muri aka kanya kamwe cya Hasugenge yagiye gutuma Jin Young arebera mu idirishya agitegereza neza uburyo Simin aba ari gusebya akubitwa, hanyuma cya Hasugenge kakimubwira yuko ngo nta muntu n'umwe uzigira kunkura nzakunyuza mpaka ye nzaguhagira. Ese kirangiye cya cyana cyagiye no kubuza directeur kugira ngo ntirukane wa mwarimu, aho kibwira directeur yuko cyo kiri gushaka kumwishimishaho yambwira ati wewe uretse kumwirukana. Dukomeje kuri station ya polisi rero, Simin aba ari kumwe na wa mushuti we Kwan Jung uri kumubwira yuko ngo badafite ibizibiti bihagije byatuma yatsinda bya byana barite muri yombi. Aho Simin akibyumva umujinya w'umwesha ari kuvuga ati nk'ubu ngubu kuko mukeneye icyekezi ibiti n'ukuntu byirirwa bibangama. Nyuma y'ibingibi rero yageze kuri jimo ayo asanzwe papa wamutegereje ashaka no kumuvugisha ariko umukobwa wari ugifite umujinya ahita avanga harigendera. Nyuma rero igihe yari yicaye muri kalimantasiyo kamenya ubwo agezweho na rya tsinda ry'aba Hasugenge, aho bahise binjiramo batangira kumubangamira byatari bamufotora amafoto menshi ndetse cya Hasugenge kimwijerika ku kibero cyacyo kikaba gitegeka yuko bagifotora amafoto. Ariko nyuma gato umujinya warazamutse ahita afunga igipfunsi ariko avuga teka nkubite zino mbwa, ariko aza guhitamo kubyihorera nyuma yuko yika kalimantasiyo yaramaze kubyivangamo akavuga ati mbabare mutarwanira ahangaha. Nyuma rero ari kwigendera hanze yakubitanye n'akagabo atazi bagonganye aho kanya kahita kamusaba ngo nagasaba imbabazi, ndetse igihe Sumin yari akiri kubitekerezo k'akagabo kahita kamukubita ingumi ya danje, hanyuma Simin ahita aboneye ko nta kundi nawe agomba kwirwanaho, hanyuma akagabo kagerageje kumukubita ingumi ya kabiri yahise abanza asubiza inyuma akaguru neza ahita gakubita umugeri w'isura arangije ahita yiruka ariko agasezeye karyamye mu muhanda yagahitanye. Nyuma y'akanya rero Simin yaje kugera ahantu ku kibuga cya basket aho yasanze rya tsinda The Hasugenge rimo rirwana n'indi tsinda nyuma y'uko bari bageze akantu batumvikanaho muri game. Ahangaha rero yahise akubitamo masque imeze nk'iyipusi arangije nawe ahita ajya muri uwo murwano oya winjiyemo atimbura imigiye y'imibi cyane Hasugenge nibo bagenzi be. Ibyo yahise bituma kwa Hasugenge runava amaraso byatari. Ariko nyuma gato ya polisi yahise ibizamo byahise bituma bose nk'abarara batangira guceye kugira ngo badatabwe muri yombi. Aho nyuma y'uko bose bamaze kugenda Simi yaryamye hasi yabana agatangira guseka ariko avuga ati abantu baginga ndabatimbuye akoramo ya maske rwose. Ariko cya gipeting ni Byongjin ku ruhande cyari kiri kumucunga kihita kibona uwo ari we. Ku munsi ukurikiyeho rero yagarutse ku ishuri n'akamwenyu ku maso ubona yuko yishimye byatari, aho yumvise abandi barimo bari kuganira ngo uburyo rya tsinda rya Hasugenge riba ryakubiswe mu ijoro nawe akayitegera nk'ariko bwa mbere abyumvise. Ndetse nyuma bidatinze ishuri ryose ryatangiye gukwirakwiza memes ipusi ari nko gusereza Hasugenge ndetse bibangamira Hasugenge byatari. Gusa bose bahise bakwirwa umushwaro bakibona Hasugenge na bagenzi be binjira kuri ukuntu bagitinya byatari. Gusa cya Hasugenge cyashyize umujinya gisanga ku ntebe yacyo gisanga icyicaro bashushanyijeho ya maske ipusi mu buryo bwo kugiserereza intebe kirahita kikubita hasi. Ariko nyuma gatoya wa muyobozi Jekong yageze aho ngaho ahita akaruma situation aho yahise asaba abandi barimo kumuhindurira intebe ndetse anabashinja gukuririza ibintu byangombwa by'amafuti bakwiye kuba bakosoye na kare.
gusa nubundi hasugenge warumaze gutakaza icyo yarasanzwe afite yese yikubita vuba ngo aragenda na bagenzi be aho bahise bajya kwa akseri y'imodoka batangiye kuyitwara nk'abasazi ariko mu buryo butunguranye ahita yifungira mu muhanda aho yari kubaza abagenzi batari kumwambara mukambwira wa mugabo wambara mask we bari bazwi n'umugabo bagenzi be rero batabizi nabo batamuhaye igisubizo hasugenge umujinya yatangiye kuwutura direction y'imodoka arayihondagura bya atari ariko umwe muri za nshuti ze amubwiye ati ase ubwo waretse tukajya guhereza kuri G-Hong ukancya hasugenge yazigira akamwenye ku maso ariko ku bugome ku rundi ruhande rero Simin akuramo mask nyuma yuko yaramaze kutumvikana na kwanga handi kuri gimu aho baza gushwanira ya mask bikaza kurangira icite nyuma rero Simin yagiye mu gashopu kaunga hafi muri karitsi kugyanga rebe yuko ya maske bakongera bakayimukorera ariko neza muri kano kanya tubona Jinhyanga n'ubundi ari kunyuzurwa byatari na hasugenge na babagenzi be aho bari kumanura muri etage escalier bamwambitse boxa ndetse n'ugurushaje ku mutwe nibigambo byinshi bamwanditseho kari ikigoryi ibintu byinshi bisebetse nyuma yo kumanuka rero amaze kugera hasi rwarushaje yarwikuyeho ayitangira kwirukanka mu muhanda yambaye boxa aho byarangiye yinjiye mu gashopo ka Seo Sangyu Acha kuna yuko mwana yambaye buza ahita kwanza mukubita akantu k'akaringiti kugira ngo amurinde imbeho. Hanyuma nga rero Byung Jin umwana ukunda kuza muri kano kaduka aho kanya ahise yihuta agana kwa Simin yasanze tayari umukobwa yaragiye gutwika mask nko kwereko yabonaga yuko umara ayo maze nk'uwarangiye. Simin rero yabajije kino cyane mpamvu kimugwe gitumo kitacyumva yuko ngo cyakiri gushakira ubufasha Hyang wari kubangamirwa ariko kibanza kumurasira kimubwiye yuko cyamubonye n'ubundi na mbere ari kubadihagura handi kuri cya kibuga cya basket dusubiye handi kuri kaduka rero Seo Sang abakora akantu ko kurya Ji Hyang ariko mu buryo budasobanutse Ji Hyang akahita avuga yuko ngo byajyana bibangamira ubari inshuti ndetse agahita agaruka akavanga akagenda ariko akitwaza n'icyuma bigaragara yuko yaramaze guhitamo kujya kubyivugana ku rundi ruhande rero Simini abamaze kugera kuri ya nyubako rero bamubwiye yuko Hyang yarari kubangamirwamo ahagera agasanga Sugenge na babagenzi be baramutegereje aho yaraje kurokora Jin Hyang ahangara yacyagira nka Sugenge ahise avuga yuko byanze yukunze yagomba kumwe imyirondoro iyo umuntu bambaye no mask y'ipusi hanyuma mu rwanda itutangira ariko mu guhanganamo bya atari Simini yabashije gutsinda cyahasugenge agitimbaguye byantanje ariko nyuma y'akanya gatoya nibwo Jin Hyang yahise ahagera afite n'urwuma ashaka kurutera cyahasugenge gusa Simin yahise yabyitambika igihe neza yabagiye kurutera icyuma ibyaje kurangira Simin ariwe bakase ku rutugu ahita atangira kuva amaraso gusa neza muri ako kanya Seo Sang ubu yahise ahagera ahita atwara Hyang Min amukuraho ngaho ariko Hyang Min agenda ari gusubiramo amagambo y'ibitutsi aduka bya hasugenga yuko azabihitana nyuma rero kwa muganga Simin yagiye kwikangura asanga yaryamye ari kumwe na papa we n'amushuti yo kwanga w'umupolisi aha ngaha gikanguka Simin yahise abasaba yuko nta bya polisi igomba kubizamo kugira ngo Hyang Min ataza kubirenganiramo byabyane bikaba byamwihoreraho wa muvi ubundi yo ku ruhande arebye ya mask umukobwa yari yambaye nawe yahise agira igitekerezo aho yahise ari kubitamo nawe ahita ajya kureba ya genge ya hasugenge ayambaye aho yahise yibwira bya byana bibwiye ngo nawe ari umwe mwe wagize ya cooperative ngo ujya bambara mask bagomba gukuraho ibintu byo kubangama ndetse ahita asaba yuko bya byana byose mwatakira rimwe bagahangana ariko nyuma byaje kurangira umusaza yisanze kwa muganga kuko ibyana byaramutimbaguye byadanje bimugira intiri ariko neza muri na kanya nibwo Simin nawe yari kweguka amaze gukira fresh aho agendaga ari kuganira na Kwang Jung ariko akiri kuvuga ku by'abamwana w'ubangamirwa Jin Hyang Simin yahise abona yuko wa muvi nawe aba yiryamiye aho ngaho nyuma yuko yagiye kwigira intwari bakamutimbura bya danje nyuma rero barimo bataha we na wa musaza Vie wa musaza yatangiye kugenda yibuka ngo kera igihe Simin yari mu murwano aho kushake ngo yagwitsindishije kugira ngo ya jimu uyu muvi yabafite itagurishwa ngo yagiye kugurishwa muri cyamunara ariko mu ijoro ry'uwo munsi uwo muvi nibwo yakatiye Simin namugaye yuko ngagomba kuvanga ntazongere kumubona mu buzima bwe umuntu wawitsindishije kandi ntago yari azi amakuru akibuka rero ibintu umwana aba yarakoze byose umusaza ahita arira byata ndetse akanamusaba imbabazi kubw'amakosa ye umunsi ukurikiyeho rero ku ishuri hasugenge na babagenzi be ewana ikigo barakizingiriza ngo bari gushaka umuntu wambara ya mask y'ipusi ndetse aha ngaha bagenda basuzuma agako k'umuntu uri wese wabakomeretse aho ngaho bariko gati byanze bikunze abayiga muri kino kigo kandi kuko Simin aba yakomeretse mu gihe kuri Simin nawe aba ari kwakira amakuru meza kuva kuri wa muyobozi Kyung aho bamubwira yuko none aba agiye kubasha kubona umwanya w'umwarimu wa Burundi kuri kino kigo
Nyuma rero igihe hasugenge na bagenzi be barimo baganira uburyo babashije kubura umuntu bakekaga yuko yambara ya mask y'ipusi, Sugenge nibwo yabonye Simi nari guca ku ruhande ariko agenda kwepa mu buryo budasanzwe abatipe bari bari kugendera ku nkweto z'amapine kugira ngo batagongana bakamutoneka. Ndetse maze kumwitegereza afata ukaboko kubera kubabara, Sugenge ukanya isa kumfurima ibyo yakeyaga yuko Simi ari we wambara ya mask y'ipusi. Nyuma rero yagiye kumureba ari wenyine, hanyuma igihe yamaze gukupa telefone cya Sugenge cyahise kimufata akaga kuko gakomeretse gihita kimushyira hasi, aho neza cyo kimukubitaho bwarashije rw'umukara kugira ngo kimuheze umwuka. Ariko nyuma gato kitagendera ibitekerezo ahubwo gihita gisaba uyu mukobwa yuko bazahura muri match bagahangana umwe kuri umwe muri match y'itera na Makofi ngo muri festival iba yegereje kubera muri kino kigo kimwe. Ndetse cyane namukanga kimubwira yuko naramuka atitabiriye iyo game kizamutangaza kariwe wazengeje hanze kikanarekura video ya Chin Hyang yagifatiyeho icyuma byari gutuma ahita afungwa itakivaho ngaho kiragenda. Ariko Jack Yang wari kumva ibingibi byose yagize ubwoba yaravuga ati noneho baranyirukanye. Nyuma ku munsi ukurikiyeho rero Simin yabonye yuko Chun Hyang aba ataje ku ishuri, ndetse nyuma aza kubona yuko aba yamaze kuzuza urupapuro rusaba yuko yakimirwa mu kindi kigo. Nyuma rero yagiye kumusura iwabo mu rugo aho kubitanye na nyirakuru wahise w'ingingo n'umwarimu kugira ngo amutabarire umwana we w'umuhungu. Nyuma rero Simin yaje gusanga Jin Hyang ahagaze hejuru ku gasongero k'inyubako ameze nk'ushaka kwiyahura, aho yahise amuhishurira yuko ngo ibintu byose aba yanyuzemo aba yarabiciyemo kubera nyirakuru ari we wa mukecuru umwe bya hasi genge byabangamiraga. Ariko ku baje kumvikana yuko umukecuru wamurika igihe cyose Jin Hyang azajya yubahiriza ibyo bamubwira byose gukora. Nyuma y'ibiro Simin yakuye Jin Hyang handi yarare arangira aramuhobera amushimira kubwa ibintu byose aba yarakoze. Ibyacu nibitinda rero tayari umunsi wa ya festival uba wageze, ndetse Byang Jin agasaba abanyeshuri bose gushyigikira wa muntu wambara mask y'ipusi, bose bagura mask z'ipusi ndetse abanyeshuri hafi ya bose baraziguze koko. Nyuma y'imikino nk'iya rero cyari cyo gihe cyo kugira ngo umurwano nyamukuru uba wabahurije anga utangire. Umurwano ugitangira rero Simin yakwesheye bwa buhanga mu itera na Makofi afite atimbagoro cya hasi ugange byatari, ndetse aho kanya ahita akora mu mazwi kugira ngo nimurike aho ishuri ryose n'ikigo bakimubona iwana bavugije imidore kuvuga ati mbere umwarimu twika. Ariko nyuma y'ibingibi n'ubundi umurwano warakomeje, ariko wa muyobozi w'ikigo directeur yahise agerageza gushaka guhagarika umurwano akanga Simin amubwira yuko ngari buze kumukura kuri wa mwanya w'umwarimu bari bamaze kumwemerera. Gusa Hasugenge yaje directeur kutabyivangamo bakihanganira ku giti cyabo. Nyuma rero y'umurwano udasanzwe umaze umwanya munini Simin ntibiza kurangira atsinze cya Hasugenge agikubisa umugiri gisohoka muri ringi kikubita hasi, arangije agisaba gusaba imbabazi Jin Hyang. Ariko n'ubundi Jin Hyang nawe yanga kwemera imbabazi za kibonji kahita asavuga yuko kuba kimaze gutsindirwa mu ruhame rw'icya ubwabyo bihagije ni uburyo yagisanga gikunda ibintu by'icyubahiro. Bagishaka kugenda rero cyasugenge cyashatse kwataka giturutse Simin inyuma, ariko gikiza nibwo yahise akoresha ya tekiniki idasanzwe y'umugeri ahita gikubita umugeri wo mu maso kirakikubita hasi noneho kiba kirangiye gutyo. Nyuma rero tubona Simin ari gufasha Jin Hyang gutanga ikirego kivuga ukuntu aba yarabangamiwe na rya tsinda rya byabyana, ari nako hari n'undi mukobwa w'inshuti yabo ugera kuri station ya polisi noneho afite ikizibiti cy'amashusho yafashwe kuri telefoni. Nyuma yo gutanga iyi video rero polisi yagiye guta muri yombi Sugenge n'aba bagenzi be noneho ku mugaragaro. Ndetse nyuma tubona Simin ari gukora nk'umutoza kuri ya gym ya papa, ndetse nyuma agera ku ishuri aho agiye kwikomereza uturimo no nk'umwanimu wa Burundi kuri cya kigo, aho yabonye undi munyeshuri w'umukobwa wari waje ari kunyuzurwa ku munsi wa mbere agenda amuganaho bigaragara yuko nawe yaragiye kumurenganura. Ya taso sapo kafimbe kacu ku munsi nankarangeneze ukabashimishije ingi ya the focus. Until next time, peace.